Muraho neza bavandimwe, hari hashize iminsi tutabonana kuri channel yacu. Rero hari habayemo akabazo technique, ariko akabazo technique kamaze gukemuka. Ubu rero twongeye kubaha ikaze na karibu ku muyoboro wacu wa Vision Eye Health Care TV channel. Nk'uko mukunda kudukurikira rero, tubagezaho ibiganiro bitandukanye, amaso mazima, amaso atabasha kubona neza, ibibazo bitandukanye. Twababwira ngo mutwandikire muri commentaire kugira ngo tubashe kubabwira ibyo mwifuza ko twebwe twabaganirizaho. Uyu munsi rero ntago nza kuvuga ibintu byinshi, ahubwo nagira ngo nongere mbabwire ko tutabibagiwe. Ndagira ngo nkubwire ngo nimba ufite kimwe muri ibi bintu, nk'uko mubibona, ikibazo cyo kutabasha kubona nijoro, noneho by'umwihariko ukaba utakundaga gukoresha, nimba navuga ngo ni imboga, karoti, nk'uko murimo murabibona, nimba utakundaga gukoresha karoti, ukaba wari ufite ikibazo cy'uko ubasha kugira ikibazo cyo kubona nijoro, reka nongere kukubwira ngo twakuboneye umuti. Kunda gukoresha karoti cyane, by'umwihariko ukazirya uzihekenye, kuko inshuro nyinshi vitamine, amavitamine yose ntabwo akunda kuresisita ku muriro, ariko iyo uziriye zihekenye harimo vitamine cyane A, ikaba ifasha umuntu kubasha kubona amaso.